Guys, reba iyi video irangira, harimo inyigisho zitandukanye. Gashi, urugo rwiza ni urugo rumeze rute? Urugo rwiza ni urwuzuyemo kubahana n'urukundo kuruta ikindi kintu icyo ari cyo cyose, kuruta imibare. Urugo rutarimo indi mibare uretse urukundo ni rwo rugo, ni ryo juru rito. Ibindi birimo imibare sinzi ibyo ari byo. Ariko njye nta kintu ndabona ngo kimbesheho neza. Niba udashoboye kubona icyatuma ubaho neza, shakisha basi icyatuma upfa. None se Dashi, umuntu wagafashwe n'uwakubiswe batandukanywa n'iki? Hariho ibintu bibiri bitandukanye uwagafashe n'uwakubiswe. Icya mbere ni iki ubwo? Icya mbere ni ukugira ubutwari bwo gutangira. Icya kabiri se? Icya kabiri ni ugukora cyane. None se Dashi, ubwonko ni iki? Ubwonko ni umukaya utangaje ushobora no kwimura isi. Ubwonko ni umukaya ukora cyane uko ukoreshwa. Nk'uko indi mikaya ikomezwa no kuyikoresha cyane, n'ubwonko bukomezwa no kubukoresha cyane. None se ijwi rya Sekibi riba rimeze rite? Ijwi rya Sekibi riraryohera cyane kuryumva. None se ubu Sekibi agutegera he? Sekibi agutegera ku karyoshye. Ntabwo Satani yakwicisha uburozi kandi byoroshye cyane ko yagutegera ku karyoshye. Harya ngo abantu Satani yicisha uburozi twabonye ari abahe? Twabonye ko abantu Satani yicisha uburozi ni ba bandi banini kuruta akaryoshye. None se iyo asanze woroshye kurusha akaryoshye abigenza ate? Iyo woroshye cyane kurusha akaryoshye, Satani ntabwo yigora rwose, agutega ibiryo akakurangiza, agutega inzoga akakurangiza, agutega utuntu tw'uduhenda abana. Abantu Satani yicisha uburozi ni ba bandi barenze uduhenda abana. Guys, mwibutsa gukora subscribe, ugafungura inzogera, ukihuza nanjye, ubundi tugakomeza. None se Dashi, inzira yerekeza ikuzimu iba imeze ite? Buri gihe cyose inzira yerekeza ikuzimu iba igororotse, inarambuye neza cyane, irimo n'amapave. Nubona inzira uri kujyamo irimo amapave, ujye utekereza kabiri, hari igihe uba werekezayo. None nkora iki? Byaza umusaruro buri munsi, ukore buri kimwe cyose usabwa muri buri munsi, kubera ko utazi umunsi wa nyawo ubuzima bwawe buzahindurirwamo. Muri make, kora icyo usabwa, kora icyo utekereza ko ari icya nyacyo, kubera ko umunsi uwo ari wo wose ubuzima bwahinduka. None ko nta gihe cyo gusoma mbona? Niba utabasha kubona igihe cyo gusoma, ntuzigere unabona igihe cyo kwandika. None se Dashi, iyo ushaka kuba umwanditsi mwiza ubigenza ute? Iyo ushaka kuba umwanditsi mwiza, urasoma cyane. None se ni abahe bantu bakubwiza ukuri kose? Abanzi bawe bonyine nibo bakubwiza ukuri. Abo wita inshuti, ibyo bakora ni ukukubeshya ubudacogora hagendewe ku byo bagushakaho. Abanzi tubigiraho iby'inshuti zidashobora kutwereka. Hari iby'inshuti itakwereka kubera kuyoborwa n'amarangamutima. Nk'ibihe ubwo? Ubu nuko igikara, inshuti kumva impumuro yawe ntisanzwe, kubera ko ntabwo ishobora kumva ko unuka igikara. Umuntu ubikubwira neza n'umwanzi wawe. None se Dashi, imyate y'umukunzi yubonamo iki? Imyate y'umukunzi uyibonamo amaribori. Hari ibyo rero inshuti itakwereka kubwo gutinya kugutakaza cyangwa se kubwo guhumwa amaso n'amarangamutima. Ibyo rero inshuti zitabona, ibyo inshuti zitatinyuka kukubwira, abanzi nibo babikubwira. Ugomba kwiga kubana n'abanzi bawe rero, ukabakuramo amakuru y'ibitagenda neza muri wowe. Ariko njyewe ugize icyo umvumburaho kibi, waba ureba ibikubaho. Nta bujiji burenze kurenganya umuntu wavumbuye ikintu cyari gisanzwe mu ntekerezo zawe, ukarenganya umuntu watangije umushinga wari umaze igihe utekereza. None se Dashi, umuntu ucira urubanza ibyo abonye byose aba ari umuntu bwoko ki? N'ikigwari uriya ucira urubanza ibyo abonye byose atabanje kumenya inkuru ya nyayo ibyihishe inyuma. None se Dashi, ubuzima butagira urukundo ni nk'iki? Ubuzima butagira urukundo ni nk'igiti kitagira imbuto. None se Dashi, umugabo ufite umugore mwiza aba ameze ate? Umugabo ufite umugore mwiza niwe munyamahirwe mu biremwa byose Imana yaremye. Na bya bindi by'uko iyo ufite umugore mwiza uhinduka umusizi, ariko wagira umugore mubi ugahinduka umufilozofe w'umusazi. Harya Dashi, isi igira iki? Isi igira amenyo kandi ishobora kuyakurumisha igihe icyo ari cyo cyose. Gusa njye nifuza ibintu byinshi. Kwifuza byinshi ni uburyo bworoshye bwo kubabara no kurwaza umutima. None se Dashi, ubuzima ni iki? Ubuzima ni uruziga kandi intego yabwo ni ukuzenguruka, ni ukwisubiramo iteka ryose. Ubuzima bugaruka aho bwatangiriye. Intego y'ubuzima rero ni ukwisubiramo, ni kimwe n'intego y'ibihe, ni uguhora byisubiramo. Iyo udashaka ko byisubiramo, ubikuramo amasomo agufasha kutagwa mu mitego nk'iyo waguyemo. None se Dashi, birashoboka ko wabona inyungu utatambye ibitambo? Birashoboka ko nta nyungu itagira igitambo. None se Dashi, nimba kuba umwana ari ukwiga ubuzima, ubwo gukura ni ukwiga iki? Niba kuba umwana ari ukwiga ubuzima, ubwo gukura ni ukwiga urupfu. Uburakari ni iki se? Uburakari ni amarangamutima adafite akamaro yangiza ibitekerezo kandi agakomeretsa umutima. None se nimba ari ibyo, uburakari bwicane? Uburakari bwica nyirabwo. Mbere yo kwica n'uwabugiriye. None se abanebwe bakora iki? Abanebwe baricara bagategereza ko amahirwe abageraho, mu gihe twe duhaguruka tukayasanganira. None se Dashi, guceceka ni iki? Guceceka ni ibiryo by'ubwonko. Iyo utuje, iyo ucecetse, ubwonko bukora neza cyane. Turisha ibindi byose rero kugira ngo ubwonko bwawe bubashe gukora ibyo bwagenewe gukora. Guys, wakoze kubana natwe. Ciao ciao.